The lifeguard cyangwa umurinzi w'ubuzima ni inkuru y'umukobwa ukuze wakundanye n'umwana w'ingimbi muto ya cyane kuri we. Barakundana bitunguranye cyane kandi birakomera nubwo bamwe bavugaga ko ari ihohoterwa wenda ko umukobwa yabafata umuhungu ku ngufu kandi kuko byasaga nkaho yamufatiranye mu bushyuhe kwiyumva n'ihinduka ry'umubiri ku bana b'abadoresi. Ariko siko umusore yabibonaga, yakundaga uriya mukobwa mu byiyumviro bye byose kandi yivuye inyuma. Mu rukundo agashyiramo umurava ushirika ubwoba n'isoni. Ibyo nabyo umukobwa bikamunyura cyane, akabimukundira kuva ku ndiba y'umutima kugeza hejuru cyane ku kigero nawe atari yiteguye. Tutita yaho urukundo rwa bombi rwagarukiye ahariho hose rwamaze cyangwa amagambo atari neza n'imvururu byisutse ku mubano cyangwa relationship yabo, ariko byari true love. Nta hantu mu bisobanuro by'urukundo bavuga ko abakundana bya nyabyo bagomba kunganya imyaka cyangwa kuba igitsina gore mu rukundo byaba ari skandali kuba kirusha imyaka ko yaba ingana kose igitsina gabo. True love, a person loved by another person. Kuba umuntu akunda undi ibyo birabaye birahagije. Reka tugaruke ku rukundo rwa bombi bazwi ku mazina ya Kristen Bell na David Lambert muri filime bakitwa London na Jason. Rwagaragaye muri dramatic film yitwa The Lifeguard, yakozwe ndetse ikandikwa ikanaba directed by Lizzie W. Garcia muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika tariki ya 19/2013. Imenyekana tariki ya 30/2013 bigizwemo uruhare na production company zitandukanye nka Arctic Light Films, C Plus Pictures, Productivity Media, Wild Invention n'izindi. Uyu mukobwa Lay London uvugwa muri iyi nkuru mbere na mbere yiberaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi wa New York nubwo yari umwongereza akavukire. Aho muri Amerika yari azwi nk'umwanditsi wize cyane abifitiye degree kandi akabigaragazamo impano. Akazi ke yari umunyamakuru mwiza, akaba mu rukundo na boss we ariko akaba umu ex girlfriend w'umusore bakoranaga, bararekanye yikundanira n'uwo mu boss wabakoreshaga kuko wenda yari afite ibiceri cyangwa se gahunda simbizi. Uyu mukobwa igitondo kimwe yakoze ikosa akora kandi ashyira ku mugaragaro inkuru y'inyamaswa z'ibisamagwe zashimutwaga zigashyirwa mu rugo rw'umuntu muri cage mpaka zipfuye, bakazishakamo inyungu nk'abacuruzi. Impu zazo zikorwamo imyambaro ihenze, amenyo avamo imitako n'ibindi. Ubwo bucuruzi ntiyari azi ko bufitanye isano na boss we, kandi birumvikana abantu bafitanye isano n'iryo shimutwa ry'inyamaswa bagombaga guhunga cyangwa bagafungwa bitihise bakabiryozwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Byasaga nk'ubugambanya kuri boss we icyarimwe akaba n'umufiance we, nta kabuza bahise batandukana. Si ibyo gusa, yaratumye umu ex we uhenda bari kuzasubira na burakazi yisubirira iwabo mu Buhinde. Nyuma ya byose nawe ntabwo yarabuza abakunzi gusa, ahubwo yarabuza akazi kuko boss we yari yahunze. Mwishavu n'agahinda bivanze n'umubabaro w'umukobwa London yari yakiriye ava state asubira iwabo mu Bwongereza. Yari amaze gukora ku myaka ya 29, habura amezi abiri gusa ngo yuzuye imyaka 30 y'amavuko. Abuze fiance we w'umukire, abuze umuhungu, ntibakundanaga bya nyabyo, abuze akazi, arakuze, namwe murumva uburyo yari amerewe. Mu kugera iwabo nubwo ababyeyi bamwakiranye ubwuzu, ariko nyina yananiwe guhishira uburyo batishimiye umukobwa w'imyaka 30 uje kuba iwabo nkaho wenda yagiye gushaka umugabo, ndetse ntiyatinye no kumuhatira gusubira yavuye. Umukobwa yababwiye ishyano yagushije ibyamubayeho byose, nyina ntibyamunyuze akomeza kumunaniza no kumuhatira gushaka akazi vuba na bwangu, hanyuma ngo ajye atanga umusanzu mu guhaha n'izindi expenses zose zo mu rugo. Nkaho ibyo bitababaje cyane, amubuza kurara mu cyumba yararagamo kera kiri umwana kuko nyina yakibikagamo ibindi bintu bye. Akomeza kumwumvisha uburyo aje kubangamira ibyishimo, umudendezo no kwidedembya k'umusaza n'umukecuru, yarimo wamwirukana mu kinyabupfura nako mu buryarya. Umukobwa ku myaka yose yari umwana yarabyumvaga, akarenzaho kwa kundi umuntu aba atarabona amahitamo yandi. Yagiye kureba inshuti ze bakoranye harimo na mukuru we, asanga barahuze. Aho babonekeye London bitewe n'agahinda yifitiye, akabajyana mu nzoga n'itabi byinshi, ariko abandi ntibari guhora muri urwo, bari bafite akazi. Nawe muri we yahatirwe gushaka akazi vuba vuba, akazi si ibintu umuntu abona huti huti, yafashe akabonye. Yirengagije ko afite degree mu itangazamakuru aba lifeguard nk'uko ino filime yitwa.
ku kigo yizeho secondaire mukuru we abereye vice principal umukobwa w'umugira community pool lifeguard yakoraga amasuku muri piscine akarinda abana bashobora kuba bagwamo n'undi wahagiriye ikibazo cyari cyo cyose wamuhaye akazi ni nyiri piscine umusaza Dick Jason aho niho umukobwa London yaragiye guhura n'umwana wa boss we Little Jason agasore sore kamashagaga kimwe n'urungano rwe umuhungu ufite liberite yo kwishyira akizana akanwa akayuga ku kigero kimunyuze itabi agatumurwa byumva akaryama n'abakobwa ashaka Lay London yakoraga akazi ke neza yirengagije agahinda yifitiye muri we ariko still abana baho yarashinzwe kurinda bato bakamutesha umutwe yakubitiraho n'ibibazo yifitiye byaramurengaga ntawe yarafite wo kubiregera yabiganirizaga umusore ukiri muto Jason ati turatwana turansuzugura uzatunkurura amatwi nk'umwana w'umusore ako nagafavere toto bityo umukobwa agakunda uburyo agasore kamubanira kandi rwose yari umuhungu utuje utagize icyo atwaye nubwo yari afite imyaka mike 16-17 mu gihe umukobwa we yari 29 hafi 30 nyuma y'akazi London yahuraga n'inshuti ze za kera bakajya mu bya kera by'uburara bakiri bato bagasohoka bakajya kwinywera ibiyobyabwenge ubwo kandi umukobwa London akabatumiye Jason n'inshuti ze ngo abagurire byeri baganire nubwo mukuru wa London yabanza kugira isoni bitewe n'uko abo bana yabigishaga ariko London we ntacyo byari bimubwiye kimwe n'undi musangira ngendo bakuranye barekaga utwo dusore bagasangira bakaganira Lay London yakomeje kugenda yegereza umusore gake gake bagasohokana bagasangira inzoga n'itabi bakabarirana inkuru z'amateka za buri umwe muri bo bakagirana inama bigeraho bifata indi ntera birakomera uriya mwana w'umuhungu Jason yaburanye na mama we akiri muto arerwa na se kugeza abaye ingimbi nta rukundo rwa nyina yigeze kandi nta wari uhari ngo amurebere ko yarabonye uriya mukobwa London nubwo amuruta cyane ariko yamubereye byombi kuri we yagerageje kumubera nyina dore ko yamurushaga imyaka myinshi anamubera umukunzi umukobwa nawe ntiyaraherutse kubona umuntu baganira amwishimiye bivuye ku mutima bakegera n'abagahuza ihumure yarishakiye mu mutima w'akana k'agasore umuhungu nawe amukunda byimazeyo kugeza aho batagishoboye gukaruma amarangamutima yabo binjira muri aferi z'abakundana batitaye ku kindi kintu icyo ari cyo cyose barasohokaga bagasurana mu ibanga bagasangira bakaryamana urukundo rwabo rugera kuri the highest peak kumpera z'agasongero ibintu batari biteze nabo ubwabo nk'abantu bari mu rukundo imyitwarire ya bombi yarahindutse ku kigero bigaragarira buri wese bakazinduka ariko bakanataha batinze basohotse cyangwa bari mu byabo confidence utamenya aho bazikura gushirika isoni ubwoba habe namba nta kibatinyaga ibyishimo n'umurava bidasanzwe ibyo byose byatumye abantu batangira kubigaho gake gake bamenya ibyabo umukobwa ntiyatinya kujya kubana n'umusore wabo mu cyumba cyasaga nkaho kitaruye ibindi byumba by'inzu ya se bararanyijoro rimwe gusa umukobwa bitangira kumutera ifunwe atangira gushaka ubundi buryo ariko n'ubundi ni hahandi ntawatwika inzu ngo ahishe umwotsi ibyabo byaramenyekanye cyane mbere na mbere mukuru w'uriya mukobwa London yamenye ko mama we yamwirukanye yibaza impamvu ataje ngo babe babanye aracukumbura asanga ari kumwe n'umusore Jason umugore ntiyashoboye kubyihanganira yamutonganyije cyane nyine nk'umurezi wa bariya abana b'abasore anabibwira ese w'umuhungu Lay London umukobwa ufatwa nk'umukobwa ukuze kandi uzi ubwenge bihagije ariko wafatiranye akana k'agahungu ngo bakundane nako ngo baryamane niko abandi babyumvaga ku mpande zombi yaba mu muryango we ndetse n'abo mu muryango w'umuhungu bose baramurakariye bikomeye byo mwihariko ise w'umuhungu ntiyashaka kongera kumubona kandi yari boss we niwe wamuhaye akazi ko kuba community pool lifeguard birumvikana yaramwirukanye ku kazi si ibyo gusa yashakiye umwana we ishuri kure muri Amerika kugira ngo atazagiraho yongera guhura n'umukobwa London kuko barakundanaga bya nyabyo bari kuzashakana bagahura umukobwa nawe kuguma hafi mu Bwongereza byari bimuremereye cyane isoni n'ikimwaro muri sosiyete kubw'amahirwe nk'umuntu wahoranye akazi keza kandi yigiye muri university afitiye degree kandi igihe yari muri ako kazi atarasibye kwerekana ubuhanga unararibonye n'impano hamwe n'umurava bidashobora kuboneka byose icyarimwe ku wundi muntu bose twatangiranye bakoranaga hafi yo kurushinga muri Amerika yarongera amuhamagara ngo agaruke mu mirimo dore ko n'ibibazo byari byakemutse
London asubira New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kazi k'ubunyamakuru. Asubira na ubuzima yahoranye ava iwabo mu Bwongereza. Ubu utarakoze ukamenyetso ka subscribe koraho ndetse no bukazogera tuzabane mu nkuru z'ubutaha. Igitekerezo cyangwa inyunganizi wanyandikira hasa muri comment. Nakoze kubana nanjye na ubutaha. Bye bye.